hari abamerisoneri bari banakomeye cyane n'amazina yabo azwi, hari nk'umufaransa witwaga Bob Donari, we rwose abantu baramukodeshaga akagenda agahiri ku butegetsi uri ku buyobozi bakamwica bagashyiraho uwo ngo wabakodesheje. Ariko ubu ngubu birimo kugenda bicika, kuko uwa nyuma uherutse gupfa ni uwitwa Prigojine, niwe wateguraga abasirikare akabatoza bakagenda bagahirika ubutegetsi, kandi no muri Afurika barabikoze. Hari ibiriya sosiyalizimu aho ibera umuzi w'intambara, usanga ikibazo cyabaye amabuye ari za rubumbashi za korowezi za n'aha ngaha muri Kivu, ariko urabona ko intambara yibanze muri Kivu, ntabwo ariho hari amabuye yonyine. Kandi unagereranyije amabuye ari muri Kivu y'amajyaruguru n'ari mu Rwanda na mbere ya Yezu, intambara zarabaga, abarumani barateraga bakarwana bagafata imijyi bagafata n'ibihugu, abespanyoro barateye bararwana bafata ibihugu byinshi bafata ndetse kuri buri mugabane bagira ibihugu, abanyaportugale nabo ni uko. Ariko aba bazanye ibintu bya sosiyalizme barwanya kapitalizme ba Karl Marx ntabavuba cyane ni nabo. Turabasuje abadukurikiye kuri Randa TV, nk'uko bisanzwe ni Andi Bugingo. Kuri kamera zacu turi kumwe na Dr. Bihira Canisius, nyirango muramumenyereye. Dr. Muramahoro. Turamahoro. Turabasuhuza abadukurikiye bose tutari duherukanye. Muraho neza. Ya, abadukurikiye barakwikiriza. Ara benshi batahwemye kutubwira ko bagukunda, by'umwihariko bati Dr. dukunda ubusesenguzi bwe bujyanye na ekonomi cyangwa ubukungu. Dr. Iyo komantere ngira ngo wenda niba utarayibonye nge nyikugejejeho imbona nkubone, umukunzi wacu yavuze ko rwose akunda ubusesenguzi bwawe bwa ekonomi. Mbanje kumushimira n'abandi bose kandi ndabashimiye, nanjye ndabakunda kuko ibi biganiro mbitanga kubera urukundo mbafitiye, kandi kugira ngo mbateze imbere mu bukungu buzamuke bwiyongera. Abenshi bazi ibyo maze kubagezaho kubera ibitekerezo mbaha, ndetse n'abantu bakora muri leta nabo bambwira ko bakunda ibiganiro ntanga, barabikunda cyane, nabo ndabashimiye. Urakoze Dr. Nyuma rero yo kukugezaho ubwo butumwa, uyu munsi ndi kugira ngo unkundire twanzikire ku isomo rikomeye. Hari umukunzi inshuti yanjye yigeze kumbwira, arambwira ngo intambara ubona ku isi buriya zibaho mu buryo bubiri, harimo izituruka ku mpamvu z'ibihubutsi, ibihubutsi bishaka icyubahiro bidashaka agasuzuguro bigashoza intambara. Ariko aranambwira ngo nka 90% y'intambara zibaho ngo zibaho ziturutse ku bukungu cyangwa zishaka ubukungu. Dr. ibyo bintu byaba ari byo? Intambara nyinshi zibaho ku isi ni intambara ziba zigamije ubukungu. Kuri icyo gitekerezo yatangaga ko ari 90%, aho ngaho ntabwo tubivugaho rumwe. Njye mbona icyo cya mbere yakubwiye cy'ibihubutsi nicyo cya mbere gituma intambara ziba, kandi zigakunda kubura udaca, kuko usanga intambara imwe ihagarara hamwe ahandi kaza. Ariko ikibigaragaza mbese usanga iyo usesenguye n'ibihubutsi bishoza intambara, nibyo bita gashoza ntambara. Nagwa nk'urugero rugaragara nk'iyi ntambara irimo guca ibintu muri Israheli na Palestina,
ibihubutsi byo muri ririya shyaka ry'ibyihebe byaragiye bijya muri Israheli byica abantu abandi bibafata ku ngufu byica abana byica abasaza abandi bibafata bugwate iriya rero ni ikintu kigaragara ko harimo ubuhubutsi kuko nta nyungu byari bifite uretse gushoza intambara ubwo n'abashubije ibyo bitero nabo babishubije buhubutsi urekaho twe kuhajya kuri cya kindi noneho cy'intambara zifatikiye ku bukungu urugero zifatiye ku bukungu tuvuge nk'intambara Uburusiya bwashoye kuri Ukraine ifatiye ku bukungu kuko urebye akenshi bashakaga kubiba ziriya ngano niho hambere hafite ingano hakaba hambere hafite ibirwa biri ku nyanja y'umukara bivamo gazi nyinshi urumva nk'iyo ngiyo ni ubukungu kuko nibyo Uburusiya bwari bugamije kugira ngo bufate icyo gihugu bwigarurire n'ubukungu bwaho iyo ni intambara ya kabiri yafatiye ku bukungu indi nanone ifatiye ku bukungu itari yaba usanga bashaka gushoza ni nk'intambara Ubushinwa bushaka gushoza kuri Taiwan Taiwan ni igihugu gitoya ariko gikiza cyane ndetse nicyo gikora ibi byuma bijya mu ndege bijya muri mudasobwa ibyo bita semiconductor Ubushinwa buhora buvuga bukubita agatoki ku kandi buti nitubona akanya tuzanyarukirayo tubibambure tubibasahure iyo ni intambara ishingiye ku bukungu ni ukuvuga ko rero ugereranyije akenshi intambara zishingira ku bukungu inkeya zigashingira ku buhubutsi none doctor ukuyeho wenda izo ngizo abantu bahita babona bakavuga ngo iyi ni y'ubukungu cyangwa iyi ni igihubutsi cyishakira icyubahiro iyo urebye nk'intambara iri kubera mu karere k'iburasirazuba bwa Afurika mu gihugu cya Kongo ni intambara ishingiye ku bukungu ni intambara y'abantu bafite ibyo baharanira bimeze nko gushaka ikuzo ni intambara muri ibyo bice byombi twayishyira he iriya ntambara icya mbere cyo iravanze ni imvange hari ibihubutsi ibihubutsi bituruka ku buyobozi bwa Kongo aho kugira ngo burebe ibibazo abaturage bafite ahubwo bikishyiramo ngo ni ikibazo cy'igihugu kandi nta n'ahantu bihuriye ariko igikomeye cyane mu buhubutsi ni ugucumbikira abantu bafite amaraso ku biganza bakoze jenoside mu Rwanda bakayikorera abatutsi bashaka kubarimbura ntibishoboke na n'ubu bakaba bakigamba ngo bashaka kurimbura abasigaye ibyo rero nabyo birimo ubuhubutsi kuko nta kureba kure ugereranyije ubukungu buri muri Kongo abayobozi bagombaga kububungabunga noneho bagafata neza abaturage bahari ntibabatera ibibazo kandi ntibishyiremo ngo bazatera igihugu kimwe ngo bongere bakirimbure nk'uko bari bafatanyije na bagizi ba nabi bakabikora ariko ntibabishobore ngereho mbona iki harimo ubushishozi buke aribwo nita ubuhubutsi hakabaho n'ubukungu kuko hariya barwanira hari ubukungu bwinshi cyane Doctor hari icyo uvuze ngo ubushishozi buke hari n'abatajya batinya gushyiramo akantu kuko hagati ya Kisekedi na Kanyuka cyangwa abanga bo muri M23 umwe muri bo afite abaterankunga ba mpatsi bihugu bagamije kwiba amabuye ya Kongo icyo ubwo bwaba ari uburyo bw'uko iyo ntambara yakoreshejwe mu buryo bw'ubukungu abanga bo babivuga ntago ngiyewe mbashyigikije kuko ari amabuye arahari kuva kera ariko usanga ikibazo cyabaye amabuye ari za Rubumbashi za Korowezi za nahangaha muri Kivu ariko urabona ko intambara yibanze muri Kivu ntabwo ariho hari amabuye yonyine kandi unagereranyije amabuye ari muri Kivu y'amajyaruguru n'ari mu Rwanda
ntago bayaturusha kuko biriya n'ubusesenguzi bukeye. Ahubwo ikibazo gihari nuko batareba kure ngo bakemure kiriya kibazo cy'abanyarwanda, abanyarwanda abavuga ikinyarwanda barahahoze kuva kera. Umubiligi niwe wazanye umupanga we arasatura abashyira Kongo. Ibyo bintu abantu bose barabiza, amateka arabizi. N'uwo mubiligi wabikoze nta nubwo agira inama Kongo ati nyamuneka bariya abantu ninjye wabaguhaye bungabunga umutekano wabo. Ubwo rero nkabona icyo M23 iharanira kugira ngo ibungabunga umutekano w'abantu bavuga ikinyarwanda barengana ni ikintu cyumvikana. Ariko nanone amabuye arahari azahahora, n'abo bantu kuko naho hashobora kuzamo uruhare rutoya. Ariko ikigaragara ni uko ntabwo ari icyo cyonyine, kuko ari cyo cyonyine bajya bamara gutwara amabuye n'ubundi bagatuza bakumva bamerewe neza bakaryayo bajyanye. Ariko ikibazo gihari ni uko iyo ntambarira hahora kubera baravuga kisekedo aravuga ati cyangwa nabo yasimbuye bamwe baravuga bati abantu bavuga ikinyarwanda nibatuvire mu gihugu. Ndetse hari nabo birukanye, hari inkambi z'abanyakongo ziri mu Rwanda. Ntabwo biriya bintu wavuga ngo nta shingiro bifite. Se Dr. wenda uretse ni na byiza iyo umuntu ari kuganira n'umuntu mukuru w'umuhanga kandi utagendera ku marangamutima, ni byiza ko umuntu yamubaza kubera iki kuhera icyo gihe kera kubwaba Mobutu n'abande bose guhera n'ababirigi kugera n'uyu munsi umuntu uvuga ikinyarwanda adakenewe muri Kongo. Biriya mbona ari bwa buhubutsi no kutareba kure, kuko Kongo ifite indimi zirenga 250. Muri izo ngizo harimo n'ikinyarwanda. Mwumva rero icyo kibazo mbajije ni n'ikibazo nagusubiza nkubwira ntese Mobutu tuzi ko nawe yagiraga amakare ariko ntabwo yigeze yirukana abantu bavuga ikinyarwanda, ahubwo yarabiyegereje ndetse baranakoranye. Ariko nabo bari nk'abantu bari special kuko ngo babahaye ubwenegihugu mu buryo runaka, byumvikane ko ntago ari ko abandi andi moko nayo yabonye ubwenegihugu nk'uko abo bavuga ikinyarwanda bari bahawe ubwenegihugu icyo gihe kubwa Mobutu. Ariko bahabwa ubwenegihugu ntabwo bigeze bangwa, ahubwo yeye Mobutu yaranabakundaga kuko hari abanyarwanda yari yarashyize, navuga yari yarashyize ku ibere, bari bameze neza mu gihe cya Mobutu ndetse no mu gihe cya Kabila barongera bamererwa neza. Ariko ubu ngubu ikigaragara mu gihe cya Tshisekedi niho bamerewe nabi. Ubwo rero tukaba twakwibaza impamvu bamerewe nabi mu gihe cya Tshisekedi mbere baramerewe neza, natwe tukabyibaza umuntu wese. Oya Doctor, impunzi ziri mu Rwanda zirenga 100,000 ntago zaje kubwa Tshisekedi, zaje mbere yuko Tshisekedi ajyaho. Ziri mu Bugande, ziri mu Burundi, zabayeho kubwa Kabila. Ndatekereza icyo gihe byose ni kubera abanyarwanda. Kabila je agiranye ikibazo n'abanyarwanda, Mobutu yagiranye ikibazo n'abanyarwanda nubwo bagerageje bakagikemura, Tshisekedi naraje agiranye ikibazo n'abanyarwanda kubera iki? Hari umugani baca ngo ushatse kugira urwitwazo arugira afite ikintu aheraho. Mu Gifaransa bakita pretexte. Buriya rero umuntu wese ufite ubushobozi buke areba urwitwazo, areba ya pretexte, akareba ahantu ayihindira. Ni ukuvuga ko kiriya kibazo cy'abanyarwanda kivuyeho hajyaho n'ikindi. Kubera iki? Kubera bwa bushobozi buke mu buyobozi n'ubushishozi bukeye. Rero nkavuga ko biriya igihe byaberaga cyose ntabwo ari uko babaga bagiranye ikibazo n'abanyarwanda cyangwa n'u Rwanda, ahubwo icyo mbona ni uko Kongo yabuze umuyobozi ufite ubushobozi.
ibyo ni ibintu bigaragara ntago ari muri Kongo honyine ibihugu binini byose bigira ibibazo nka biriya ugasanga habaye intambara idafite ishingiro rigaragara ntago urugero ubu no muri Sudani biracika kandi Sudani nayo yigeze kugira amahoro ariko haza ikibazo rimwe hari igihe bitwazaga ngo abantu batuye muri aka gace abantu batuye mu majyepfo icyaje kubikemura nk'ikibazo cya Sudani amajyepfo yabonye leta yayo no muri Kongo yo mpora mvuga ko iburasirazuba habonye leta yaho ikitwa Kongo y'iburasirazuba amahoro yahinda kandi bagakorana neza ntago rero ikibazo Kongo ari uko ikigirana n'u Rwanda ahubwo kiriya ikigira urwitwazo ari nayo mpamvu mvuga ko igihe urwo rwitwazo ruzarwavuyeho cyangwa M23 yabashije gutsinda kuko nayo irarwana ariko ikabura intege zo gutsinda buri iramutse itsinze ikagenda ikagera ikinshasa igategeka iti dufite leta yacu y'iburasirazuba amahoro yahinda ariko ubu ikibazo cyabaye ko nta ntsinzi hari ubwo baracyarwana ariko nta ntsinzi yari yaza umunsi ntsinzi yaje ikibazo kizakemuka n'icyo kibazo cy'u Rwanda kizakemuka nta uzongera gukeka u Rwanda ngo rukekere ubusa Dr. ibyo byarakanyuzemo byo muri Kongo n'intambara n'iki ariko muri systeme ekonomike arabatahwema kuvuga ko ibyago by'intambara isi ukunda guhura nabyo akenshi nyirabayazana umutware witwa capitalist wabuhamanya nawe ko capitalism ari umuzi w'intambara n'ibindi bibi byinshi aho ngaho nange ntabwo mbyemera wabivuze yabivuze atabanje ngo arebe kure ngo nasesenguri capitalism ije vuba cyane ugeranyije n'igihe abantu babereyeho navuga urugero intambara zabaye kera na mbere ya Yezu intambara zabaga abarumani barateraga bakarwana bagafata imijyi bagafata n'ibihugu abespanyoro barateye bararwana bafata ibihugu byinshi bafata ndetse kuri buri mugabane bagira ibihugu abanyaportugale nabo nuko ariko aba bazanye ibintu bya sosiyalizme barwanya kapitalizme ba Karl Marx ntabavuba cyane ni nabo inyuma y'igisekuru wenda nk'icya gatatu bigaragara ko barwanyije kapitalizme kapitalizme nayo bavuga ko ije vuba iyi kapitalizme tuzi izanywe n'abanyamerika ni vuba cyane nabo bamaze kurwana intambara hagati yabo kugira ngo biyunge bagire leta zunze ubumwe za Amerika ngero nkabona iyo Ubushinwa bushaka gutera Taiwan ntabwo Ubushinwa ari uko ari umukapitaliste iyo Uburusiya butera Ukraine ntabwo Uburusiya ari umukapitaliste nkumva rero ikibazo gihari ni ikibazo cy'imitekerereze n'imigirire ndetse urugero nanatanga abavandimwe hagati yabo bararwana nk'umuryango ufite abahungu benshi usanga abahungu bamwe bishyira hamwe bakarwana n'abandi kugira ngo bapfe umutungo ntabwo bawupfa bise bamwe abakapitalista cyangwa abasosiyalista nkabona rero icyo kuvuga ko intambara zishingiye kuri kapitalizme ntabwo ari byo ahubwo intambara zishingira kugira ngo umuntu ashake kunyaga umutungo w'undi ni naho bigaragarira ariko uwo mutungo nawo twawita kapitali gusa na sosiyalizamu mu buhe buryo sosiyalisme nayo ari intanda ari umuzi w'intambara sosiyalizmu aho ibera umuzi w'intambara ishingiye ku bintu bitari byiza ishingiye ko abaturage ngo bagomba kureshya kandi n'Imana ibarema ntabwo yabaremye bareshya harimo abagufi harimo abaciriritse harimo n'abarebare ariko hagati aho n'ahantu bari ntabwo imitungo ingana hari abagira imitungo myinshi hari abagira ubusa hari n'abagira mike ibyo bintu byose rero bituma
abantu bataringanira noneho akaza mu gukora hari abanyantege nkeya hari n'abagira intege nyinshi ndetse hari n'abantu batagira intege hari abantu bavuka badafite intege n'ubwonko budakora neza bagomba gutungwa n'abandi ibyo rero socialisme yo ntabwo bireba iravuga ngo bose bareshye wasaruye byinshi asaranganye n'utaragize icyo abona nyamara ahubwo ibyiza ni uko wasaruye byinshi yagira icyo agenera utagize ikintu yabonye akimugenera hashingiwe kuki yakimugenera hashingiye ku bushake bwe iyo ni none nawe uzanye ikindi kimeze nka communisme oya ntabwo ari communisme biragaragara tuvuge nko mu Rwanda niho natanga urugero abantu imiryango yabaga ikize yagiraga umunsi igira ikigenera idakize kandi gashaka kuyiteza imbere tuvuge bagafata nk'igitebo cy'ibishyimbo bagafata icy'ibijumba bagaha abantu batabashije kugira icyo babona ariko muri ibyo bishyimbo akababwira ati ni imbuto namwe muzahinga ubutaha muzeze ibyo rero ni ibintu byabayeho kuva kera nta tegeko ryari rihari ngo abantu basaranganye ahubwo byabaga ku bushake bw'abantu niyo mpamvu wumvaga bavuga bati uyu muntu ni umugiraneza ni umunyampuhwe abandi bakavuga bati uriya ni igisambo nta kintu atanga nta kimuvaho ntekereza rero ko ari byo byiza kugira ngo leta ize wewe jeje byinshi cyangwa utunze byinshi usaranganye n'umuntu utaragize icyo yeza ahubwo biguca intege ubutaha we kuzagira icyo weza kubera ko uvuga uti ndakora abatarakoze tukabigabana cyangwa bakanabijyana none se dokita socialisme ni gute nyine wari uri kuvuga uburyo yagiye iba nk'intandaro y'intambara byaba ari nk'uko nguko usanga umuntu ahagarara akavuga ngo nawe ashaka uburenganzira bw'umuryango wiwe ngo natwe ngo dukeneye ibi ngo ibyo ngibyo birashoboka kuko n'imiryango hagati irarwana iyo nta mutekano leta itanze byaragaragaye ko kera na hano mu Rwanda abantu bateraga abandi bakabatwara amatungo bakabatwara n'imyaka ni ibintu byabayeho ndetse bakanabatwara n'abana n'abagore bakabajyana bunyago ntabwo ari mu Rwanda byabaye honyine ni hafi ku isi yose n'ubungubu ujya kumva intambara nko muri za Ethiopia ngo abantu bateye aha n'aha ukumva intambara nko muri Kenya ngo abantu bafite amatungo bateye abahinzi babambura imirima ndetse barayiragira ugasanga muri za Nigeria abahinzi n'aborozi barwanye biriya byose ntabwo bareba ngo ni kapitalizmu ahubwo buri muntu areba inyungu ze ntabwo bareba ngo ni socialisme umuntu arareba inyungu ze yabona bishobotse hari aho leta irangaye gato itahaye abantu umutekano bakanyura mu ryahumye bagakora ibyabo ibyo rero ni ibintu bibaho kandi bitatuma umuntu abitindaho nkatwe hano mu Rwanda twagize amahirwe dufite umutekano uhagije ibyo bintu ntabwo bihaba niyo byahaba byaba ari akantu gatoya cyane ngerero nkabona mu by'ubukungu ikintu cya mbere ni ugukora buri muntu agakora icyo ashoboye kandi akaka n'ubufasha ufite icyo amurusha ni ibintu byumvikana umuntu ufite icyo arusha undi akamufasha bose bakazamuka bagatera imbere noneho kandi hakabaho n'ikintu leta hafi ya zose zikora hajyaho sisiteme yo gusoresha wa muntu ubona imitungo ihagije kurusha abandi bya bindi bivuye mu musoro bigafasha abantu batishoboye kugira ngo nabo bazamuke nuko nguko kapitalisme igenda ifasha igenda igana kuri socialisme intambara rero nta keza kazo niki ariko hari inama abantu bajya bakunda bakenera zijyanye n'uko bakwitwara mu bihe by'intambara
aka gace turimo k'uburasirazuba bwa Afurika karimo intambara, harimo n'udutero shuma tugenda tubaho gake na gake. Hari ibintu kera abantu bajyaga bavuga bati murarye muri menge, ibintu bimeze gutya na gutya, cyangwa niba wari ufite udufaranga tubike mw'ubu buryo kubera ko hari ibi bibazo. Niyihe nama wagira abantu mu buryo bwo gukoresha umutungo wabo mu gihe mu bihe by'intambara? Inama nagira abantu ni uko buri gihe cyose ikintu gikuraho intambara ni ugukora cyane, kuko nta n'ubungubu ari bwo habaye intambara gusa. Habaye intambara muri Angola, habaye intambara muri Mozambique, habaye intambara muri Somalia imaze imyaka irenga mirongo itatu, habaye intambara muri Sudani n'ubu irongera irabyuka, habaye intambara muri Chade. Hariho intambara nyinshi zagiye zibaho zikarangira, izindi ntizirangire neza. Ikintu ngiraho inama umuntu wese wifite ni ugukora cyane akagira icyo yibikaho. N'intambara ije ufite icyo wibitseho, iyo ubishoboye urayirwana, waba utayibishoboye ukayihunga. Iyo uhunze udafite nta kintu ufite, n'inzara ubwayo irakwica. Ari nayo mpamvu mvuga ko intambara zizarangizwa n'uko abantu bazakora bakagira umutungo uhagije, kuko umuntu iyo afite umutungo uhagije ntabwo yajya gutekereza kujya mu mirwano. Bariya abantu bose ubona barwana ni ukubera ko hari icyo kibazo cy'umutungo. Umunsi ku isi yose buri muntu wese azaba afite umutungo uhagije n'intambara izahagarara, ariko kubera ko bidashoboka buri gihe hari ahantu umutungo uri ahandi ntuhabe, buri gihe intambara zizahora ziba, ariko hari igihe kizagera intambara zihoshe, kuko n'abazishoza nta kintu bakuramo, usanga ahubwo ari ibibazo bakuramo banatera abandi. Doctor, intambara mu mboni zawe, mu myaka umaze wabonye byinshi, intambara zitezwa n'abakene bashaka ubukire cyangwa zitezwa n'abakire bashaka ubukire busumbye? Hari iziterwa n'abakene bashaka ubukire, hakaba n'iziterwa n'abakire bashaka ubukire burenzeho. Ibyo ni ibintu byumvikana, ariko ikigaragara buri gihe umuntu ashoza intambara mu bitekerezo bye yumva hari ubukire azakuramo. Nyamara iyo intambara imaze igihe, usanga bwa bukire yari yizeye ngo arakuramo nabwo ntabwo abona, kuko aba yatakaje ibintu byinshi. Ari nayo mpamvu ngira inama buri muntu ushaka gushoza intambara yacisha make agasesengura akareba kure, ahubwo agasangira n'abandi. Doctor, dutandukanyiriza intambara zashojwe n'abakene n'izindi zashojwe n'abakire, bitandukanira hehe ku rugamba? Ubibona gute? Kavuga ati ngibyo ari byo byose harimo ukuboko k'umukire, kaba wareba nka ya M23 ukavuga ati nkurikije uko mbibona harimo ukuboko k'umukene cyangwa k'umukire? Intambara ya M23 ukuboko k'umukire urimo ni Tshisekedi. Kuri ubu mbese kuri ubu ngubu intambara yavuga, kuko ni za mbere hari umukire wabaga yashyizemo ukuboko, ariko iyo ubu ngubu ni Tshisekedi. Kuko uko bavuga ni umuntu wabayeho, bavuga ko akazi yakuriyemo yari umushoferi, akaza akiyamamaza agatsinda amatora, nayo bamwe bakeka ko atayatsinze yakoreshejemo uburiganya, akaba ashaka no kuguma ku butegetsi, kandi koko yarabibonye ejo bundi yarongeye aratorwa, ariko arashaka kubugumaho ngo bumareho igihe. Ibyo rero navuga ko nawe yavuye muri bwa bukene yari arimo. Yaba ari umuntu wari ufite umutungo uhagije atunze indege, iyo aza agafata ubutegetsi ntabwo biba bimeze nk'uko ubatekereza.
urwo no rugero rwa mbere urwa kabiri ntanga numugabo witwa Putin numugabo ubu yarakize cyane bavuga ko igitanda cye ni zahabu bavuga ko amashuka ye ariho ibiri abita broderie by'imitako ni zahabu pavoma yinza ryamamo ni zahabu toilette ajyamo ni zahabu mbese ibintu byose ni zahabu urumva ko ni umuperezida ukomeye cyane kurusha abandi ba perezida ndetse n'ab'ibihugu bikomeye nka Leta Zunze Ubumwe ntabwo baryama kuri zahabu ariko icyo namubwira ni uko uko agenda akura namara gusaza abantu ba njye nabita inkebebe zizaza zitwara ya zahabu asigara aryamye ahantani ye n'akantu kazima kahasigaye intambara yashoje ni ukubera yararenzwe navuga ko yarenzwe ayishoza muri Ukraine ahantu ba ntacyo bari bariho nabo nabo twavuga ko bari bamerewe nabi ubwo rero ni ubwo bwoko bw'intambara mvuga imwe yashojwe n'umukire cyane ushaka ibya mirenge indi yashojwe n'umukene wabonye ageze ku buyobozi agashaka kugira ngo agundire umutungo w'igihugu wose Doctor hari ibintu bijya biba noneho mu ntambara ubu intambara nazo zinjiye mu buryo bwo gutanga akazi kandi muri ekonomi ibintu byo gutanga akazi urazi ko ikintu gitanga akazi icyo ugomba kugishyigikira kikaba sustainable cyangwa kikabaho mu buryo burambye nibinambara zisigaye zirimo abacancuro babihemberwa bazi babyihariye babirwanira ntago twaba turi gutegura ntago haba hariho uburyo bwo gutegura intambara mu buryo burambye zishobora kuzajya zihoraho kugira ngo abantu nk'abo ngabo baba mercenaire bafite ubwo bunararibonye babone icyo bakora nabo ibyo birumvikana hari aba mercenaire bari banakomeye cyane n'amazina yabo azwi hari nk'umufaransa witwaga Bob Donari we rwose abantu baramukodeshaga akagenda agahiri ku butegetsi uri ku buyobozi bakamwica bagashyiraho uwo nguwo wabakodesheje ariko ubu ngubu birimo kugenda bicika kuko uwa nyuma uherutse gupfa ni uwitwa Prigojin ni we wateguraga abasirikare akabatoza bakagenda bagahirika ubutegetsi kandi no muri Afurika barabikoze hari biriya bihugu za Mali za Burkina Faso ndetse na Niger bakagenda bagahirika ubutegetsi agashyiraho abantu be ibyo koko bamwe babyita ngo ni akazi ariko kariya ni akazi kabi kandi katazahoraho kuko abantu barimo kubona ingaruka zabyo zitari nziza rero nkavuga nti akazi tukita akazi iyo gakora ikintu cyiza gifitiye akamaro abantu benshi kiriya rero hari abantu koko kigirira akamaro ariko ni bakeye mwabonye ukuntu Prigojin yari akoze intambara ageze mu bilometero 200 by'i Moscou agiye guhirika umuntu wamutoje Putin ariko yari ibeshye gatasubira inyuma Putin we ntiyamubabariye yamwicanye n'abandi bari bakomeye bose bagiye bari bagendanye bari mu ndege ibyo bintu rero hari umugani abantu ba kera bavuga ubona muri Bibiliya ngo wicisha inkota nawe ntiyazicishwa ariyo mpamvu nge nagira inama abantu bategura intambara ngo bahemukire abaturage cyangwa bahemukire abandi nabo ya ntambara irabagaruka cyangwa bwa bugizi bwa nabi bwo kwicana nabo burabagaruka nge rero nkabona nta cyiza gituruka ku ntambara nta cyiza gituruka ku bwicanyi ibyiza ni uguha abaturage umutekano ukabaha amahoro noneho nawe ukazisazira ku mahoro kuko ikintu cya mbere ni ukubaho neza ukazasaza neza Doctor dusoza uragira uti nta cyiza kiva ku ntambara nta cyiza kiva ku ntambara intambara nemera ni intambara y'umuntu urengana
arimo kwibohora. Okay. Iyo hataba intambara tuba tuzi igihugu cyitwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iyo ntambara yabayeho ariko nayo ntabwo navuga ko ari nziza. Bashoboraga gukora n'imishyikirano Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikabaho. Wanyereka igihugu cyiyunze kubera imishyikirano. Ibihugu birahari. Ntago biriya ibihugu byose ubona binini byagi ntago ari uko byagiye birwana. Urugero naguha ntago wavuga ngo nk'Ubushinwa uko bungana uku nguku. Hari intambara zabaye hagati yabo hagiye biyunga ugasanga bakoze igihugu kingana kuriya. Nacyo ni igihugu kinini. Nakubwira igihugu cya Kongo n'ubwo Ababiligi hari ibice bagihaye, ariko Kongo n'ubundi yahoze ari igihugu kinini izo ntambara zitaraba. N'ubwo habaga wenda nk'ubutero shumi hagati y'abaturage, ariko akenshi byagiye biva ku bwiyunge. Reka duhere nk'ano mu Rwanda, abami bacyaguye baguye igihugu cy'u Rwanda bagiye bacyagurira mu ntambara kurinda ugera no kw'ibyo bice byahawe Kongo. Ubwo intambara ntago ari nziza. Icyo navuga kuri ibyo byabaye mu Rwanda, habaga intambara ariko hakaba n'imishyikirano. Nagwa nk'urugero rwabaga hagati y'Abarundi n'Abanyarwanda, barashyikiranaga imipaka yabo ikimuka cyangwa ikagumaho iri. Ariko bavuga ko Burundi n'u Rwanda batigeze barwana ya ntambara ikaze cyane ngo kugira ngo umwe yigaruye igihugu cy'undi. Ariko birumvikana n'izo ntambara koko zagiye zibaho, ariko bigaragara ko ibyo nibyo batubwira mu mateka. Ntabwo u Rwanda buri gihe rwagiye rubaho ari uko habaye izo ntambara, kuko n'ubundi rwabaga hari uduhugu dutoya. Nubwo tutabaga ari tunini ariko twarabayeho kubera iyo mishyikirano. Noneho bakaza kurwana, hari igihe bagabwagaho ibitero bakarwana, intambara zagiye zibaho koko. Ariko hakaba nuko nguko habagaho imishyikirano, hari ibyo bavugaga ngo bashyingiranaga bagahana abageni, ba bageni bagatuma ibihugu byaguka, bagatuma ibihugu byiyunga. Ni ukuvuga ko rero ntabwo intambara ariyo kamara, no gushyikirana guhana abageni ni ibintu bibaho, abantu bagahuza urukundo bagahuza ubumwe. Njyewe icyo nemera kugeza ubu ari nacyo mbwira abantu bose banyumva, ni uko urukundo rutsinda amahane rugatsinda intambara. Dr. Reka dusoze. Ubutaha hari ibintu bibiri wakomojeho tutarebyeho cyane. Kimwe ni ubukungu bw'aka karere uko buzamera nyuma y'intambara, ikindi ni icyo kintu ubaye nk'usorezaho gushyingirana muri umumaro wo gushyingirana mu bukungu. Ubwo tunabikumbuza abakunzi bacu ubutaha, ubwo tuzarebera aho ngaho. Niba gushyingirana byarunze ibihugu, gushyingirana bikagaragara muri ekonomi, gushyingirana umubano hagati y'umugabo n'umugore, uvuze iki mu bujyanye n'ubukungu cyangwa na ekonomi? Ibyo ni bimwe dushaka kuzakomozaho. Dr. Dusoza iki kiganiro kibanze ku bukungu n'intambara. Hari amafaranga agura intwaro, harimo n'ibifaru biba byenze kumera nk'imodoka zihinga zimwe ujya uvuga. Ni ubwenge bubura kugira ngo abantu babone ko ibyo bimodoka byavamo ibimodoka bihinga, cyane cyane hano muri Afurika. Harimo ubwenge. Uraza no kugisoreza ku kindi kintu kimwe. Afurika yaba ifite sisiteme y'ubukungu bwayo. Kuko turavuga Amerika ifite kapitalisme, twagira muri Aziya tukasanga sosiyalisme cyangwa komunisme, no mu Burusiya
niburaye tukasanga capitalist sme ukabona ninuza ni systeme z'ubukungu zigaragara Afrika yo ari ubu systeme y'ubukungu ubwo urabitwara nibyombi ubundi dusoze ikintu mbivugaho twatangiriho no gushyingirana ikintu nifuza nuko urukundo rwakogera ku isi yose tugashyingirana mu bihugu byose ikintu kigaragara nuko gushyingirana hari ibihugu byabigize indahiro rwose bidashobora kugenda ngo ushakire umugore cyangwa umugabo ashaka umugore wo muri ibindi bihugu ni ibihugu twavuze kugira ngo ubone umurusiya ashyingira umunyafurika cyangwa umuhinde ashyingira umunyafurika cyangwa umushinwa ashyingira umunyafurika ni ibintu wabona bidakunze kubaho umunsi byabayeho urukundo ruzaba rwogeye kandi bizatuma ubukungu busakara muri ibyo bihugu byose abantu bose babe magirirana ikindi nakongeraho ni icyo ngicyo cy'uko abantu bashyingiranye ntacyo bahishana n'ubukungu butera imbere aribyo bigaragara uzarebe akenshi iyo umuntu yubatse urugo arongoye neza ubukungu buriyongera agahinduka umukire wa umuntu ugumye akaba umuseribateri gukira biragoye cyane niyakize kubera kubura umufasha biramugora cyane nkaba rero nifuza ko ibyo bintu byakubahirizwa abantu bakabishyira imbere noneho ku byerekeye ibimodoka by'intambara n'ibifaru twavugaga n'imbunda nifuza ko ziriya mbunda zose zaba za Kalashnikov zaba AK-47 zaba za pistole bazishyira mu ruganda bakazishongesha zigahindukamo amasuka ahinga noneho biriya bimodoka by'intambara bigahinduka imashini zihinga abantu bose bakagira amahoro nta wazajya gutera undi kandi bose buri muntu yafashe ikintu kibyara inyungu cyongera umusaruro niko myifuza kandi nsaba Imana ngo izabidufashe bariya abantu bose bazobereye mu gucura biriya bibunda bya kirimbuzi ndetse n'aba baringisa ngo bafite za nikleyere kandi nabo bahagaze ku isi atayitera ngo asigare bose basubize amerwe mu isaho noneho bahera ku bibunda bacuraga babihindura amasuka ahinga ahasigaye bihinge muri Afurika naho rero Afurika hari ikibazo twasigiwe n'abakoloni nicyo kitari cyadushiramo nacyo kizagenda gishyira buhoro buhoro noneho abanyafurika twese dufata icyemezo kimwe dushaka uko tuzamura ubukungu bwacu aho kugira ngo duhore mu ntambara tutareba kure ngo tubone icyatwongerera ubukungu Afrika ifite sisteme y'ubukungu sisteme yabo ni imvange sisteme y'abanyafurika iravanze usanga bazanamo agasosiyalisme bakazanamo n'agakapitalisme byose ugasanga biravanze kandi nkabona nabyo hari icyo byatanga turamutse tubikoze mbese bigakorwa neza kuko usanga ibihugu byinshi koko biteza imbere ibijyanye n'ubukungu ariko bikibuka amashuri buriya amashuri nayo ni sosiyalisme bikibuka ibijyanye n'amavuriro amavuriro nayo ni sosiyalisme kuko udashyizeho abantu bivuriza ugushyireho mituwere ntabwo abantu bamererwa neza nkabona rero sisiteme ya Afurika igenda ivanga byombi nabyo kandi ubivanze bifite akamaro udatsimbaraye kuri kimwe cyonyine okay doctor reka dusoze ikiganiro cyaba kirekire kuko nari bujye no kukubaza ngo Afurika izwiho iki ko iyo tugiye muri Amerika tuba tubizi ko bateye imbere ku nganda i Burayi naho tukatuzi ko politike buriya bafite ukuntu bameze
kandi bagira n'inganda, twajya mu Bushinwa tugasanga naho nuko, ubwo ni muri Aziya. Tukatuzi yuko Abashinwa uko byagenda kose bafite ibyo kurya kandi bazi no gukora. Abahinde nabo nuko birwanyeho bamenya ibyo kurya, bagira n'uburyo bwo kwiyigisha no kwibeshaho n'ubuvuzi bwabo. Afrika yabizwe hi. Ubundi Afrika ikizwiho nuko nayo irabyivugira iri mu bihugu byasigajwe inyuma n'amateka kubera abakoloni kandi banavuyemo ntabwo bagiye ngo bakureho sisiteme yabo. Nkabona rero Afrika ikizwiho nuko itaratera imbere. Abandi ndetse bavuga ko hari abishimira ko itateye imbere bakajya no mu bintu bitabagirira akamaro, nk'ibintu byitwa kuraguza, ibintu byitwa kuroga, ibintu byitwa gucuragura, usanga bifata umwanya munini ku bindi byazamuye Afurika. Noneho ikindi cya nyuma navuga ni uko hari amadini yazanywe n'abo bakoloni nayo atuma idatera imbere cyane, kuko usanga abantu biringira ngo niyo atazakora ngo Imana izamuha ibyo kurya, ugasanga nacyo kiri mu bintu bibasigaza inyuma. Kuko amadini yagombye gushishikariza abaturage bagakora bagatera imbere bakanasenga, ko ubwo gusenga bifite akamaro, ntibasigara ahantu hamwe. Rero nkabona Afurika ikeneye abantu bakangura abaturage bakabatoza gukora, bakabatoza umurimo, noneho nabo bakazamuka bakazagera kuri ibyo bihugu twavugaga. Nk'Ubushinwa mu myaka 30 ishize bwari bukennye kurusha u Rwanda, ariko ubu kubera ko hari umugabo witwa Mao Tse-tung wabakoresheje abakoresha ntacyo asize inyuma, Ubushinwa GDP yabo iyo ugabanyije abaturage bafite amadolari 2700 hafi 8, twe dufite amadolari 800, ni ukuvuga ko badukubye inshuro 10. Nyamara mu myaka 30 bari inyuma yacu. Natwe rero nkavuga ko nitubona abantu abayobozi bashyiraho agatuza bakatwigisha gukora, tugakora ntacyo dusiga inyuma, ahasigaye nzi ko tuzatera imbere n'Afurika yose igatera imbere. Dr. reka tugushimire ku kiganiro wa Highland TV. Nanjye ndabashimiye kandi nshimiye abatureba bakatwumva. Abari badukurikiye namwe reka tubashimire. Ibiganiro nk'ibi nta handi mwabibona uretse kuri Randa TV. Tubashishikariza gukora subscribe, like, share. Turabakunda. Ibiganiro ni ibyacu kandi ni ibyanyu. Nakagaruka. Bye.